Byinshi wajyaga wibaza kuri izi nyamaswa zidasanzwe, kandi koko nta muntu utakwifuza kuzimenya zibaye zigihari. Abenshi dukunze kuzibona mu mafilime. Izi nyamaswa zahoze ziganje kuri iyi si dutuye. Ese ni gute dinezoro zarimbutse burundu? Ese byagenze bite mu myaka miliyoni 65 ishize? Ndabasuhuje mwese kandi mbahaye ikaze. Njye nitwa John. Dinezoro zari inyamaswa nini cyane kandi zari mu bwoko bw'ibikururanda. Ikindi kandi, zabaga zitandukanye cyane mu miterere, uburyo bwo kubaho no kugenda. Hari izaryaga inyama, hari n'izaryaga ibyatsi. Izo dinezoro zazimye burundu bitewe n'ikintu gikomeye cyabaye ku isi. Nyuma y'imyaka miliyoni 65 ishize, nibwo hamanutse ikibuye kinini cyane kigwira isi. Ibi byateje ibibazo bikomeye cyane.